wumva nta kindi kintu wakora. Ubworozi bw'ingurube nicyo kintu giteza imbere cyane. Aba ni babana beretse ubushize baracutse, ubu ndi kubakorera amasuku. Nyina rero ngera bwagura mu kana ngiye kuyibereka. Bakunzi ba Karo TV show twongeye kubasuhuza. Ahangaha turi kumwe na mwana witeje imbere mu bworozi bw'ingurube. Ari kutubwira ko ya ngurube yongeye kumuha icyororo. Umeze ute Gisubi? Meze neza. Uko ubibona iyi ngurube ni ya indi naberetse ubushize. Aba n'abandi bana yabwaguye. Imico ikindi cyororo, abana abandi bana yampaye. Ubushize nari nayiberetse sinzi na mwayibonye. Aba n'abandi bana. Yego. Ubu yaguhaye bangahe noneho? Yampaye abana 5 ariko ndabishimira Imana. Kandi ndabona ari beza pe. Ni beza abana. Ibyana byiza. Niba byita ibibwana. Ako ndabikunda pe. Reka da. Iyo bana banje. None se ubushize tuza kugusura ko twabonye wari ufite ibibwana byinshi cyane. Ibindi byagiye he? Ibindi bibwana barabinguriye. Warabigurishije? Ubusa amafaranga yamajije iki? Naguzemo ibiryo by'amatungo. Ibiryo ziri burye, urabona nanjye mba ndi kujya ku ishuri hazigaburira ku mugoroba mbese mvuye ku kigo. Ubu ngubu ibi 5 urateganya nabyo kubigurisha cyangwa urashaka kuzakomeza ukabyorora? Nzabyorora mpaka bikuze nabyo biremo icyororo cyiza. Yego. Ubu urateganya ko na nyina mu minsi iri imbere uzayishyira ku mfizi? Na nyina ndazashyira ku mfizi bya Red Rock. Ushaka kwishyira ku mfizi ya The Rock? Yego. Ubu wari wabanguriye ku mfizi? Narabanguriye kuri Pieter. Okay, uzaba ufite ingurube nziza. Ndazemera cyane nzanzifite, nzayishyira kuri The Rock. None se ubu ngubu bandi bana bangana nawe burungano rwawe bagukurikiye muri aka kanya bari kugukurikira kuri televiziyo ya Karo TV show, wababwira iki? Nababwira ko ubworozi bw'ingurube ari bwiza nabashishikariza kubukora. Ubworozi bw'ingurube ni bwiza cyane bwatuma utera imbere nawe nanjye nkahongeze. Mbese Gisobi, kuva aho ibi bintu wabitangiriye niba atari ibanga bimaze kukugeza kuki? Hagiye kubonamo ibintu byinshi pe. Nabanje urabona imyenda y'ishuri narayiguze. Ikindi kandi nazo ziba zishaka kujya kandi zijya amafaranga menshi. Urayibona ko zijya amafaranga menshi nk'ubu nka kuriya yo ndi mu rugo. Mba naziguriye isombe, hazigurira igiheri. Uzigurira n'isombe? Nari nzi ko abantu ari bo barya isombe gusa, n'ingurube zirya isombe. N'ingurube gukwiye kuzifata nk'umuntu, none zijya nk'umuntu. None se zirya isombe yonyine? N'igiheri ndabizivangira kandi nkagiteka kigasha. Yego. Nagize ngo barayisekura ugahita upfa kuyihereza. Reka da. Nje ntago ari uko bikonda ndayiteka ubundi. Narangiza kuyiteka, nkayishira ahantu igahora nkateka n'igiheri. Nangiza kugiteka nkacyo nkayisuka muri ya sombe nkabikoroga nkabivanga. Ubundi yahoze nkaza nkayigaburira. Niyo mpamvu none ibi byana bya niryo banga ukoresha kujya ibyana bya bise neza. Niryo banga nkoresha. Kuko ntago wagira ibyana, ntago wagira ibibwana bisa gutya. Ugira, ubu ntago ujya ukoresha bya biryo byo mu nganda, byo muri izi nganda zindi. Ntago mbikoresha, nikoreshereza igiheri n'isombe. Kandi mbona ko bimpa umusaruro. Nibyo biguha umusaruro. Okay, ubu nukuvuga ngo niryo banga wo ukoresha. Niryo banga nkoresha, nta kindi kintu nkoresha pe. Kagisubi ibintu byaraguhiriye. Byarampiriye cyane. Ubuse ubumva nta kindi kintu wakora? Ubworozi bw'ingurube nicyo kintu giteza imbere cyane. Reka da. Reba nk'iya imbere yarabwaguye abana 10 ugana guke. Ni 10. Mu byukuri ubu ngubu urabona ko iyi ngurube yaguhaye abana beza 5 ndetse mbonye hari n'abandi bacutse
utubwiye ko ubwa mbere yari yabyaye 10 noneho ubwa kabiri ukaza kugira amahirwe makeya ikaguha 5 bonyine kuba yaraguhaye 5 ntiyongere kubyara 10 cyangwa ngo ibarenze ubona we byarapfiriye ahantu byapfiriye ntabwo namenya ngo nape ntabwo nababesha ariko icyo nzi cyo abana yampaye ndabashima uko bari birumvikana urabona ko hari n'abandi bana bacutse nasanze nabonye wari uri gukorera amasuku nabonye harya ni bangahera ni bane kongera kuri 5 bakabikeye urateganya ko muri iyi minsi se muri iki gihe cy'agihembwe cy'amashuri mugiye gutangira urabona bizagufasha iki urabona gahunda ufite imeze ite ariyo mpamvu twanagusuye kugira ngo abadukurikiye muri aka kanya abana b'urubyiruko bagenzi bawe mu rwego wenda uvuga uti nge sinzarushya ababyeyi banjye nzajya nishakamo ibisubizo wowe urateganya iki urabona bizagufasha iki ufite izihe ngamba uri gupanga imbere ingamba mfite nuko ejo bundi nirutangira kwiga nzabanza nkazishakira ibiryo biva mu kigo ndagiza kubibona zikarya neza nkajya mbona ko ingurube zanjye zihaze ubundi nyuma nizikura ariko imwe mbona zabyibushe zabaye isore nibwo hazaza umukiriya nkamuhereza ingurube tukavugana ntangiza kuvugana y'amafaranga ntabwo nzafata ngo nyonone yego nanjye nshaka kwambara pe ariko nzaguramo imyenda n'ibyo mu rugo twakoresha nyuma naho ndebe ibindi zizirya nzaza ntangaho amafaranga none se Gisubi izi kuvuza ngo uzazigurisha zose uzazigurisha cyangwa uzafata muri aba bana 9 nzafata muri barabo hirya barabo hirya abangana ntago nabagurisha aba ni icyoro iki ni icyoro cyane ntabwo nubangurira kuri diroke abizabyara ukongera n'iki ubu iki ni icyoro noneho bari yabacutse ni buri gupanga bari nibo ndi gupanga bonye ukagura inkweto ukagura amakayi n'ibyo zirya n'ibyo mu rugo twakoresha Okay, none se hari ikibazo mfite nashaka kubaza ushize tugusura watubwiye ko ufite ikibazo cy'ibiraro ko ibiraro byawe bishaje uri gusaba ko ubonye umuterankunga yagufasha kubaka ibiraro ukabona aho wakororera izi ngurube zawe kugira ngo ubashe gukomeza utere imbere. Yego. Abadukurikiye muri aka kanya abakurikiye Kara TV show wababwira iki? Ibiraro warabibonye? Urabibona bigeze he? Ntabwo biraro nabibwayibone pe. Ntabwo urabona umuterankunga? Ibiraro byane byarangiritse buri gihe nsaba ubufasha bw'ubuterankunga ngo bamfashe ariko ntabwo mbubona. Ntabwo urabona umuntu byarangiritse cyane. Ubu se ubu muri aka kanya abadukurikiranye wababwira iki kubijyanye n'ubufasha, icyo wasaba ubufasha cyangwa icyo wasaba leta cyangwa wasaba undi muntu wese uri kukumva ushaka gushyigikira ngo ariko watera imbere, wumva bagufasha iki muri aka kazi kawe ukora k'ubworozi bwa buri munsi cyangwa se muri uyu murimo wahisemo, wumva ari iki bagufasha abagukurikiranye muri aka kazi? Icyo nabafasha, icyo nabasaba ko bamfasha bakama nk'inkunga bakamfasha gusana ibiraro byanjye kubera byarangiritse cyane, n'ingurubiri y'umunwa hazaho ibisebe cyane nkaba uko mbigenza. Okay. Nabasaba kumfasha. Ibiraro byanjye byarangiritse cyane. Okay. Okay, abadukurikiye muri akanya rero bakurikiye Kara TV show babyumvishije neza. Ahangaha twongeye gusura wa mwana witeje imbere, ahora tuganiriza. Iyi ni inshuro kabiri tumusuye, ari kutubwira ukuntu ubworozi bwe buhagaze muri iki gihe. Byose twabyumvishije. Arimo arapanga kujya ku ishuri muri uyu mwaka. Ubu ngubu akaba yaratsinze ikizamini cya leta, akaba arangije tronkome. Ubu ngubu akaba agiye kujya mu mwaka wa 4. Akaba yiteguye rero kujya mu ishuri, ariko ingurube ze nizo zibimufasha kugira ngo akomeze atere imbere. Gisubi, nibagiye kubaza, izi ngurube ntabwo zijya zirwara? Ntabwo bikunzwe kubaho. Ariko niyo bibaye biba ku bana gusa, nyina ntibizibaho zikagwara zigafatwa n'inkorora cyangwa se inzoka, nkazivuza nkahamagara veterineri. Iyo uhamagaye veterineri se nk'iyo zarwaye inzoka ushobora gukoresha muhe muti kugira ngo nibura? Sulfamidine.
ubwo nuko n'abakurikiye nabo bafite icyo kibazo bajya bakoresha uwo muti ko ujya ugufasha. Uramfasha. Inkoro zikunda kurwara n'inkoro ariko si rimwe na rimwe. Ni rimwe na rimwe. Ubundi mukazivura bigakira. Ni ku bana gusa. Ni abana gusa nta kibazo bayifitiye. Za nyina? Za nyina n'izigwara n'ubu urabona iri kose abana bimeze neza ntabwo ijya igwara. Ubu ni ukuvuga ngo watangiye ufite ingurube imwe. Ingurube imwe umaze kugira abana 9 nizo dusanze hano. Wagurishijemo abana 6. Ubwa mbere yari yakubyariye 10 ubikubyarira 5 none wagurishijemo abana 6. Ubushize watubwiye ko icyororo ari mukuru wawe wakiguhaye. Ese mukuru wamaze kuba icyororo nta bundi bufasha yarakuretse gusa urirwariza cyangwa nk'iyirwaye ukabona byanze urongera ukamusubiraho akagira icyo agufasha? Ndongera nkamusubiraho akamfasha pe ntago yantererana. Yego. Aramfasha pe cyane. Okay. None ubu nonaha rero ubu turasoje ikiganiro twagusuye. Icyo wabwira abakunzi ba Karo TV Show cyangwa abakunzi bawe bagukurikiye muri aka kanya wababwira iki? Cyo nababwira nuko ingurube igwaye cyagize ikibazo ugomba gushaka veterineri ukamuhamagara akaza akazivura akazigusuzumira akareba uko bimeze indwara zifite cyangwa se zagwaye iyo nzoka ukazigura Sulfonidine. Gisubi none se ibiraro buri munsi uko tugusuye iyi ni inshuro ya 2 ariko buri munsi uko tugusuye uhora hari ikintu uhora uvuga kikuri mu mutwe. Uhora uvuga uti njyewe nifuza ibiraro bifite imbaraga. Nta rindi jambo ndumva uvuga riguhangayikishije. Wifuza ibiraro bimeze gute mu by'ukuri? Iraro nifuza ni nk'ibi. Ibi ngibi nibyo nifuza, ibiraro byiza ku buryo byajyamo hagati y'ingurube 50 cyangwa 100. Uburyo nanjye nyuma nazaza nzigemura mu isoko nanjye nkahasha guhanganira isoko nkapiganira isoko. Ku buryo mbega uhuye n'abandi bantu bafite ingurube batazaza bagukanga mu isoko ngo mu isoko ngo vaho nanjye nkapigana naho nkabazamukana imbere. Ku buryo wazubaka amazu ukagura mu modoka nawe ukaba bosi. Nka bosi nanjye nkajya nicara mu modoka ukavuga uti jyewe ibi byose mbikesha ingurube. Mbikesha ingurube icyororo cyane. Abakunzi ba Karo TV Show rero murabyumvishije icyifuzo cya Gisubizo no kuzagira ibiraro bimeze bitya nicyo cyifuzo cye. Rero turamushyigikiye twese uko tumukurikirana uko tumukunda cyangwa se tumwifuriza ibyiza. Turabashimiye ko mwakomeje gukurikirana ikiganiro. Ciao ciao, naha kagaruka. Urakoze.